uruzuye kano kanya utangiye no kunshinga hejuru. Amereza amafaranga muyo mfite make nanjye zangirira akamaro. Ugende uzabwire mama wawe azajya guhereza. Byo nakubyaye. Ntabwo nakubyaye kwabyo. Wibutse neza ukuntu twahuye. Nigeze nkundana nawe. Wowe ukuntu cyamanukanye kinyirukankana. Ntabwo ngenze gutereta. Rutandeze. Shero wanje se nuwawe. Akurasetsa koko. Inka yawe. Inka wayizanye tutaramenyanye. God have mercy upon us. Cyamanukanye kinyirukankana. Ntabwo ngenze gutereta. Rutandeze. Shero wanje se nuwawe. Aza n'ibintu by'imikino. Umva ahubwo twumvikane. Aza n'ibintu by'imikino. Uriya mwana ngiye ku ishuri ninjye umugurira biswi. Nigirira biswi. Uza amabombo yanjye ari. Desire gusa. Uranyumvira ra. Nje uribesha ugakora kuri uru rugi. Tuhita duserera. Umvikane. Andebera kuntu kinyuruka inyuma. Uru rugi se n'urw'iwanyu. Aujourd'hui. Ibeshye gato wongere kumbuza ndata nkuhanyuka. Bamubwire mwiyame. Undi wewe wasohotse ko ndimo kugushaka. Le monde part en couille. Ubwo cyanyirije kuzuba da. Bamubwire Jesse gukina n'amafaranga nahaye no mukobwa. Wongera kumbuza gukoma ndata nkuhanyuka. Maze nze. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant. Yo nahita nkwasa n'iki kintu. Turabatureba umuntu ari buvugisha. Ngiye nitereteye umukobwa guhera mu wa mbere ndira amafaranga kugeza mu wa gatandatu segonderi akirya amafaranga yanjye wa Besire. Warangiza ukanzana ubwo bugori. Ngo we yakuririye amafaranga. Ntabwo uzibiceri byanjye ngiye yari. Uza amabiswi yanjye yari. Reka mubwire mwana Jesse utagira ngo nuko wansize cyagiye. Nari kukujidura iyo mbishaka Besire. Ngiye gukubita kwa. Kamwihore. Ubundi wandaye wasohotse. Ufite. Ubwo walandire nkomangara. Asohoka ajya hehe. Data yasha kutinde ngenda gutegereza mpaka na nimugoroba. Andebera mutaje kinyuruka inyuma. Kandi nyamara urashaka kunera umwabo. Njewe ashaka. Wabona abanarahindutse we. Ngiye nze kumenya ko nazagushobora. Nago mbona ntago ngiye mvuga amagambo menshi ubundi ibiko. Ariko sha mu ruhengeri Shiramano nimero ko bari gutanga uburyo bwo kogoshinga. Shiramo. Ukaburi hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo waje bakakogosha ukazira iwanyu. Uzi ko nazizi ngewe. Ese ubundi ubwo utajyana nimero zangira ukobaho. Ceceka ariko ceceka. Nkubwiye nguki. Ceceka. Shaka kukwereka yuko ngewe nandukanye n'abandi bagabo. Wacecetse. Datana ntago ukomerekeje. Komeretse. Nubundi niyi karindwi nibagirwagamo sha. Akiremo. Ambwira ukuntu ngewe nifata nkatwara inka ayinsubize bagusubize iwanyu. Bande yitwa ndi umwe. Ni wacu uri kuvugana? Okay, uransobanurira ukuntu ngewe utagiye kumbwira ko uyu mukobwa nyina azamubasha kugeza aho nangiye kurangira inka yanjye nizeye ko nta kintu yabaye. Aujourd'hui aussi. Inka yanjye nizere ko ikiri nzima nta kintu yabaye. Kandi buri mu mwigira ngiye nuko mutarambona. Le monde part en couille. Oya inzoga zanjye munsi nisajije muzazinsubiza. Ni gute ubundi mwifashe mukamereza uyu mukobwa iyo mumpindurire cyangwa se mumusubize. Jina nubwo nakomeza kwicara hanga ndi kumwe nawe. Ubu kano kanya namaze gupakira ibintu byiwagiye kuza. Wabona abandengana ngiyewe. Ni gute erega wabonye ukuntu mama yaje akicara aho ngaho. Yarangiza mukamubwira ngo uyu muhungu wawe ngo tumwaye umukobwa mwiza wa hehe. Wowe uzi ibintu mu burira bari kunkorera. Mu burira reka. Nago nge nabyihanganira. Musubize y'umukobwa wanyu. Ngiye mfite umujinya.
mfite umujinya wabimenye buriya nkumfashe nagukupita urugi rw'amatama utazibeshye ngo uzakubita mama wanjye nta n'isoni kandi umva mahane ndi kukumvana ni nkayo mukobwa wawe ni nkayo mukobwa wawe mwese nashaka kuzabadira ntukira mama tugaserera we ibeshye umva ngubye tujye twumvikana ubundi ni gute nje nifata urabona ngiye ngo ninsiga amafaranga y'gwa wowe nagwa wavana utayasiga nyine nagwa wavana ngo ugende ujya gupagasa wanshakira iki none gushakiye kuza kumaraho ibyanjye ibyawe nje ntabyo nazanye wazanye iki ari amakarisa ashaje niyo wazanye mbwira amakarisa ashaje niyo wazanye amakarisa ashaje haka kanakumira noneho mana yanjye umva nkubwire ujya gutsimbuka uva muri urugo rwanjye imyenda nakugura yose isiga ngaha ujyana buriya imyenda ngura se ubundi ningahe tuvugishije ukuri yose ufite aranaga ari yanjye imyenda yanjye ntabwo iri ariya yose ntabwo wowe wagiye ukazanishwa mu kariso mu ngahe ayo naguze nayo yasiga iyo ukambona nambaye mini nisize ikirungo ari kumenya ko ari nanjye nakwibeshyeho niyo mpamvu nanjye no kwicuza ubundi wabone navuze ko nazigera nicuza ariko to nicujije hejuru y'ingegera y'umugore ubunago njye reka nkubwire aho kugira ngo njya nirirwa ntongana nawe nshitingana nawe nta mafaranga make muyo ufite maze ubundi nitahire n'ubutanshaka kwanza nta nubwo ari make ugomba kumpa amafaranga azantunga igihe kirekire kugira ngo nzabone uko nzabaho nanjye mbeho neza nta n'isoni God have mercy upon us. none ukuntu uba uri kunyigegeye bo wahereye ngo ahamagaye mama ngo wagize ute nta n'isoni uba ufite soni umva ugomba kuyama n'utayama ntabwo turi bubyumvikane nta n'uko ndi bubyemere rwose uraje ukubise usanze wabongura uturayi utetse agafiriti umuceri wanyu ni wowe uryaga uraje ubonye nanjye uruzuye kano kanya utangiye no kunshinga hejuru amereza amafaranga muyo mfite make nanjye zangirira akamaro ugende uzabwire mama wawe azajya guhereza byo nakubyaye ntabwo nakubyaye kwanza wibutse neza ukuntu twahuye sinigeze nkundana nawe inka yanjye nayo iminsi mike ndajya kuyizana kuko nta kuntu wowe ushaka no kunzamukana uzamura umutwe nawe umena njye nta mikino nyengera iyo nka wagiye kuyitanga tutarahuye ariko urasetsa koko inka yawe inka wayizanye tutaramenyanye urinda unyihakana ngo ntitwigeze dukundana tutarakundanye habuze iki waje kuzana iyo nk'iwacu tutarakundanye ariko mwagiye mutandagana umaze kunjura haze aujourd'hui aussi c'est haze ndi hari urancupije ngo nsubire iwacu umva we witonda ahubwo ibintu uri gukora nta byiza ugende gake wowe tonga nazamuka njye ndagucupije ugeze aha ngaho urariye ibuno riraje uribuka ukuntu ukuyibanye uri gusa ukuntu wasaga mana yanjye umva nkubwire subira iwanyu ariko akabiri keza ugiye kujyana yo sha ahubwo se ayo mabuno uvuga wanterese utayabona ni iki cyagukuruye harya wakuruwe n'iki ahubwo urabona kashizeho karakobotse wakamazeho none ngo nkwe ariko nta soni mugira ko umva nk'iyame ahubwo utazura kaboze ntabwo ubuze ibyo uri gukina nabyo ko ni burya kuko umuntu ari ukuntu nazanye mu rugo rwawe reba ukuntu ungana reba ko nsigaye mfite rwose imitsi yanjye urayiriye urayimaze njyewe ndagiye nshizaho wabodore nsigaye ku magufwa nkazikere done ngiye gupfa none ndebera wowe urabyibushye none uratashye taha umvira ahangaha nanjye ndeko nashyira uturaso ku mubiri nakubwiye ngo nta mafaranga maze ntahe hari ikibazo mfitanye nawe noneho niba wanze gutangwa nuko naguhaye amafaranga ndarugusigamo nzareba icyo uzarya none bitwaye iki genda bintunsigemo twumvikane bro kose twumvikane biki ubundi wamuhaye iki namuhaye biswi 3 na bombe 3 noneho reka twumvikane nk'abaryi b'imbuto reka wamuhaye bombo reka mubanze muvugisha cyese kamubwire wamuhaye bombo 3 na biswi 3 reka woza muterete kuwa gatatu ngiye mbanze muterete kuwa kuri ino ncu mwana bitewe n'ukuntu nirukansa ari ahantu wabibonye mwana ihangane umwana no mukobwa nazagutwara bamwe muri bashiki bawe babiri gutwara mushiki wanjye we ntago natuma mubana uranarahiye ku izina ry'Imana twumvikane Josh niba wanze ko twumvikana tugiye kurwana
God have mercy upon us. ni nziza ntabwo ukuntu iyi bandana yawe ari ese wayiguriye he nanjye uzandange ibikoresho byanjye byose biva Dubai wa muhungu Dubai ni nkangahe uzagira ngo waza kwigondera no kuko igikoresho cyawe kitava Dubai nanjye niba ugiye kwambara Dubai natwe twanabangutse mwana none se sheri aba ni abavandimwe bawe oya sheri aba ni ababa baje gushaka akazi sheri uzagaruke mwongere niga agahinda nejeje ndongere magaruke umva sigarana ibyawe rwose ese ngira ubusiga aha ngaha reba ye Toka satani kwa jina ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali